Aloo? Aloo. Ariko Gakwe wagiuza tukajana gusenga. Ariko mwana uziko wa mugani nsirembo n'ujya gusenga mwana mucunyi we. Gakwe arega gusenga ni byiza. Ariko wenda sinzi niba mba nasinze ngewe Gakwege, ariko njye numva rimwe na rimwe usenga ubwira Imana ngikwibira akabanga ngikubwira hazaza hawe. Yego nyine uba ugomba gusenga unasaba Imana ngikwibira ko kabanga. Injiji gusa mwagiye mureka gucumuza Imana, ubwo se ushatse kuvuga yuko utazi ko kwiba ari icyaha. Ariko shaka kwe wazamaye pase y'icyana cy'ikigari. Urashaka pase y'icyana sha ndaje mbigukorere, ariko waguhayisha. Aisha se kandi ninde? Ariko se gushatse kuvuga ko Aisha utamuzi Imana yanjye we. Wundi ukina ibintu by'amafilime n'amakomedi. Wewe ngo sha ndumva ntamuzi pe. Biranangaje kuba utamuzi n'ukuntu narinzi yuko ari icyamamare, ariko ntari bidaje mu gupangire ntari binguye iyo pase. None se nubwo namuzi mwahubwo akabazo k'amatsiko afite ikibuno Aisha? Yewe sha afite icyacagi gusa. Ano? Ariko se Garase we ubu waretse koko tukibera abasheri ikaba couple nziza nyine Gakwege andi Garase. Gakwe ntago nakwemera pe. Suzi ko nta nkunda n'abana. Gwese mu byukuri ufite imyaka ingahe? Mfite miliyoni 7 kuri bank. Wow. Burya ufite imyaka myiza nubwo uri igipeti. Gakwe nyemera dukundane pe. Yewe imyaka yanjye se ko nanjye numva imbwiye yuko ushajera. Aloo? Yes, Areni. Niwa muturanyi wo hafi y'iwanyu guhamagaye bita Gakwege w'imbongari nyine. Risaka ku matama hakaza utuntu tw'udufosete. Utwabo nyine mu Kinyarwanda. Ariko mana yanjye nk'ubu ko numva nakuzi umpamagaye nimero yanjye yikuye hehe? Numva nazikuye ku gipapuro bapfunyikiyemo amandazi. Aloo? Aloo? Ni kuri polisi tuvugana. Yego ni kuri polisi muhamagaye njyewe nitwa Fande Gakwege. Banyibye telefone. None nimba bakubye telefone iyo ngiye duhamagarishije ikuye he? Imbahamagaje niyo ni mugenzi wanjye. Yumvira sahinjije none se wowe wayimwibye. Ariko Gakwe, kuki ukunda gutendeka? Tendeka iki se kandi birayi se cyangwa imyumbati? Umva mbese. Wagiye ukunda umukobwa umwe. Nanjye ariko nari narahisemo umwe pe. None ikibazo gituma utendeka ni iki? Ikibazo nyine urumva kirimo nuko abakobwa bose baza bambaza ngo kubera icyo atari njyewe dukundana. Bihita birangira rero bose mbagiriye impuhwe tugakundana. Ano? Ariko se Garase we ubu waretse koko tukibera abasheri ikaba couple nziza nyine Gakwege andi Garase. Gakwe ntago nakwemera pe. Suzi ko nta nkunda n'abana. Gwese mu byukuri ufite imyaka ingahe? Mfite miliyoni 7 kuri bank. Wow. Burya ufite imyaka myiza nubwo uri igipeti. Gakwe nyemera dukundane pe. Yewe imyaka yanjye se ko nanjye numva imbwiye yuko ushajera. Aloo? Aloo? Ni kuri polisi tuvugana. Yego ni kuri polisi muhamagaye njyewe nitwa Fande Gakwege. Banyibye telefone. None nimba bakubye telefone iyo ngiye duhamagarishije ikuye he? Imbahamagaje niyo ni mugenzi wanjye. Yumvira sahinjije none se wowe wayimwibye. Aloo? Yes, Areni. Niwa muturanyi wo hafi y'iwanyu guhamagaye bita Gakwege w'imbongari nyine. Risaka ku matama hakaza utuntu tw'udufosete. Utwabo nyine mu Kinyarwanda. Ariko mana yanjye nk'ubu ko numva nakuzi umpamagaye nimero yanjye yikuye hehe? Numva nazikuye ku gipapuro bapfunyikiyemo amandazi. Nitwa Gakwege ndo umusore rwose w'ibogari ufite akayobe
ngerushije rwose izina ry'Imana kandi noneho ikindi umva ndaseka ku matama hakazaho ubuntu bw'ubufosete izina ry'Imana. Gakwege ni urwenya icyo kinyarwanda cya kera abantu bose baraseka baranyurwa n'urwenya bavuge tuje ubusazi ubwo buryohe bw'ibigereranyo abakuru n'abato banyurwa Gakwege gikomeza kuwusetsa iseke n'isarare agaseke k'urwenya Gakwege n'ibyishimo muhumure rutwike amashusho